abanyarwanda ni namwe nawe w'abanyamahanga butwumva neza ibyo tuvuga tubasuhuje mbifuriza amahoro y'imana mukomere cyane kandi mukomezanye buri wese akomere mu byo arimo kandi mbifurije ko buri wese ibyo arimo abikora neza bitunganye tubifashijwemo n'imana bizemera byose nisijwe mu kanyayiko wasuhuza muri aka kanya kugira ngo tube twaganiraho kandi wenda bitari cyane ariko ibintu bifite akamaro muri aka kanya tugane ku kintu abanyarwanda abanyarwanda ikintu cyo gufana ikintu cyo gukurikira ikintu cyo kutamenya abantu barimo byatugejeje ahangaha bituma abantu bagira aho bakicana cyangwa bakarwara cyangwa bagatukanira batukanira umuntu cyangwa se bicanira umuntu bataza ibyo ari byo akenshi bakafana nabi murabyibuka abari bakuru murabyibuka ukuntu muri za mirongo icyenda rimwe na kabiri na gatatu abantu bafanaga habyarimana bahise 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 akumva ko uwo muntu atakosa akumva ko perezida atakosa cyangwa se atakora nta kintu kibi cyamuturukaho abafana ba kagame rero nabo ni kimwe nabicaye cyane kurusha ibahabyarimana intera zari zikaze ariko inkotanyi zo zirakaze cyane kuko zinica nabi zirica zica nabi cyane mu buryo burenze niba inyamaswa kubera ko ari yo inyamaswa yica iciye mu bwoko bwayo reka da ntabwo wasanga intara y'ishindi cyangwa se ingwe indi ahubwo yiciye mu bwoko butandukanye we kandi ishaka kuyirya ariko abanyarwanda bo aba inkotanyi zica abantu abandi bantu bagenzi babo n'abo mu bwoko bwabo n'ibyose kandi butari bundi bari njye niba cyangwa se batari bugende ngo bagire icyo bamarira kwica gusa kwica gusa kwica gusa intera muntu zari zikaze zari zikaze cyane ariko bamwe bajya bavuga ngo tugereranye inkotanyi zizirusha ubwumbe mu kwica bose nge mbi gutyo niko navuga rero hari abandi bantu bashaka kuvugaho bitwa yisigaye batari pfana abashinzwe ngo abari hanze nk'uwo mu buhungiro babihita impunzi bakaba bafite ngo perezida wabo wo mu buhungiro thomas nahimana bajya bavuga ngo sinka muvuga ngo njyevuga inkutanyi ngo mvuge inkutanyi gusa ngo sinka mvuge habyarimana ngo sinke mvuge na nahimana nkaho bo nkahabyarimana na nahimana ari abere nkaho ari abutagatifu nkaho nta kosa ushobora gukora tuba uyu muntu yabakosora cyangwa se yavuga ati aha warakosheje ahangaha kosora ntabwo rero tuvuzi ngo ngo ngakora amakosa ntabwo ari uku bakuta ni ukugira ngo ibintu tuba bitegera neza dukosoke dukosoke hanyuma wenda bigenda neza ahanini kandi bari bafana n'umuntu ngiye mbona nta n'ukundi bamufitiye kubera ko kubona umuntu akora amakosa yarangije ntumuhane cyangwa se ntimuhanure cyangwa se ntimuvuguti wenda ababibonye reka nze mbaze ndebe nkuri perezida ndebe ko ibyo bamuvugaho ari byo ahubwo bakaza gutukara kumutukanira kuvangura ngo uramubeshye nawe ngo ntudute umwihore ngo ntimumwihorere ngo mumaze gukora inkotanyi ngo niba tumuha gukora inkotanyi ngo tuzamukosora ntago umuntu yaba yamaze kuba perezida yamaze gufata ubutegetsi cyane cyane ya muri afurika ngo ujye kumukosora irumva yaba afite ububasha bwo kuba yakwica agakiza afite ubushobozi bwo kuba yavuga ati ntaka m'umufunge ntaka mugende mu mugire nabi urumva ari hejuru y'itegeko muri afurika murabizi ko perezida wa hejuru y'itegeko iyo ntabwo rwose tubijedekanyeho umuntu yagiye hejuru y'itegeko shinga ashobora kuvuga ati mukanya uko mugere mu mufate mu mwuzane cyangwa se mu mwirukane mu kazi cyangwa se mu mugire nabi yabaye umuyobozi ntabwo byashoboka rwose keretse wenda imana ikoze ibitangaza kuva rero umuntu udashaka kumukosora atarafata ubutegetsi kandi biba byumvikana ko nyine ushaka kumugira umunyagitugu ntabwo wavuga ngo amaze kubufata ngo uzamukosore ntabwo bishoboka abanyarwanda bagomba kwiga kwiga ikintu cyo kwiga kuvuga uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cyawe ntagire ubizira icyo aricyo cyose uko cyaba cyibuze kose uburenganzira ubwigenge nko kumva ko udafite ubwigenge bwo kuvuga ibyo ashaka no gukora ibyo ashaka no kuvuga uwo ashaka akamuvuga ibyo ashaka bitamuvugiriza ubuzima cyangwa se bitanyuze n'amategeko agenga agenga politiki cyangwa se agenga shosho mediya nk'uko ari tuba turi ubwo rero impamvu nkuru z'ikiganiro hari abantu bavuze ngo

uwo ari we wese nta muntu ku isi ngomba gukingira ikibazo nubwo yari umwana wanjye ukosheje namubwira ni ahangaha wakoresheje si ntamurengera amategeko ahari akamuhana urumva ntabwo navuga ngo ngo nkora umwana wanjye niba yibye ngo ngo ngome kumuhana kubera ko ari umwana wange niba yafashe ibintu by'abandi butaribye agomba kubihanirwa rwose amategeko apfa kukurikiza amategeko baramutse bamurenganyije namurengera rwose namurwanirira ariko atamurenganyije navuga ngo ni agomba guhanwa nuko bimeze ubwo rero nahimana nyine ngo nsinke amuvuge ngo sinke amuvuge amakosa yakoze ariko ngewe nkabona ari ukumugirira nabi kubera ko ntago wakora amakosa iyo ukoze amakosa ntibayakubwire cyangwa se ugira ngo wenda ni ibintu byoroshye kwa ibintu bisanzwe ntago wumva ko wakoze amakosa eee abantu bararaza nyine mu kanyayiko ngo yaramwirukanye ngo yaramubenze ngo yagize guteragute reka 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 ntiwareba muri aka kanya nagira ngo mbereke ibaruwa nanditse sezera nayandikiye ukuru byagenze nabwiye nahi manda nasezeye ni umuntu kuva muri guverinoma arambwira ati rwose ugomba kwandika ibaruwa sezera bari gusezera ndabubwiye ndetse ko ko ninjiyemo nta ntayo nanditse ko nta ntago nshingiye ko ninjiyemo kujya ugomba kwandika isezeratandika ibimeze ndamutega ngo umuhiroma ndikomeze ugomba kwandikira pome minisitire ukagira ukamusezeraho ukagira ukahangiza ukaba muri guverinoma rwose ndabubwiye ntibyo nabyo kutwandika ndetse ufate ikaramu ndandika ibaruwa ku rupapuro ndangije ndagifotora ndangije huriza ntagara ubwo rero ku ntagara nyuma y'imyaka ishize yose ntagara akaba aribo yakamboneye arakanyohereza urugero nkereka abanyarwanda nkereka abantu baba bavuga ngo nahimana yaranyurukanye babone ko atanyurukanye nasezeye muri guverinoma nubwo rwose nta hantu nawe nasinye n'injira ariko kugira ngo ntange amahoro kugira ngo ngire gute hariya urazi ko ntarebu sezere buvemo ntambwira ngo nandike ndandika ndasinya iba ariwo ngo rero bafana ba nahimana ngo niba ari tarifani ngo niba ari ibintu by'intazi umenye ko ntawe wigeze nyirukura muri guverinoma nabonye ko harimo amanyanga menshi nabonye ko harimo uburiganya bwinshi nabonye ko nta kintu kirimo gifatika cyagera ku ntego ngewe mbonera kugeraho, ndabonye ko ibyo ngewe nifuzaga byuko dushobora tugomba gufata guverinoma tukayikoresha ariko tukarwana ku bundi buryo mu buryo bwa rezistanse mu buryo bwo kwirwanaho cyangwa se bwo kureba uburyo twahangana na ziraya nkotanyi z'i kigali murandasi ariko bimeze ndavuga nti ntago ngewe yinze ntakomeza kuyikurikira ndavuga ngiye gushaka inezere yanjye bwite ziraya nkoresho ubwo nuko byagenze uko iba ahasigaye utayishaka ibyo biramureba utabyemera abeke rwose nta burenganzira bwo kutabyemera ariko bimeze ko bimeze iba ariwo irahari nayandikishije n'ikaramu kuko ntabwo nari mfite ubushobozi bwo kwandika ku mashini ngo niba ntibyiza nsinyeho mbashe gushinyeho ngo rero niranditse ndasinya ndangije ndafotora na telefone ndangijere ntuhereze nahimana ubwo rero nagira ngo mbabwire ngo mugabanye urunywa mugabanye urunywa twembe ngo ujye mutazi kandi mbagira ngo mbifurize ikintu cyo kureka gufana gufana kuko ni vi cyane abafatanyi habyarimana murabizi uko bimeze ko byageze abafana kagame murabizi ko bamwe babagendekera namwe rero urubatugereje ruba hari niyo mpamvu ko n'aho imana ari umutagatifu atagomba kuvugwa atagomba kugira no mugashakisha ngo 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 mugashakisha ibintu bipfuye amaso ku buryo kumudefanda murakora ubusa reka masendere mwifuza muri iyi imana imana y'abamurebanane n'amwe